Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom. Ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Uwo mwami nahimbazwe, yatubambiye amahema, yatubambiye amahema, yatubambiye amahema. Uwo mwami yatubambiye amahema, we twiriwe amahoro, yatubambiye amahema. Uwo mwami nahimbazwe, yatubambiye amahema, yatubambiye amahema, yatubambiye amahema. Uwo mwami aduhaye kurama, agira neza Yesu, atubambiye amahema, we uwo mwami nahimbazwe, tubambiye amahema, tubambiye amahema, tubambiye amahema. Uwo mwami tubambiye amahema, turaho turarama, tubambiye amahema. Yesu uwo mwami nahimbazwe, atubambiye amahema, atubambiye amahema, atubambiye amahema. Uwo mwami nahimbazwe, uwo mwami nahimbazwe, umwami Yesu uwo mwami nahimbazwe. Amena amena, uwo mwami nahimbazwe, we umwami Yesu uwo mwami nahimbazwe, we atugiriye neza, uwo mwami nahimbazwe, we haleluya. Uwo mwami nahimbazwe, we tambira Imana, we tambira Imana, tambira Imana, we byinira Imana, we tambira Imana, we tambira Imana, we tambira Imana, byinira Imana, we tambira Imana. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Reka dusome Yesaya 43 murongo wa 4 kugera kwa 5. Haravuga ngo, kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba wo kubahwa, nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga nkayatangira ubugingo bwawe. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, nzazana urubyaro rwawe ndukuri burasirazuba, nzagukoranya ngo kuri burengerazuba. Amen, amen. Ndakwibutsa ko turi mu cyumweru cyo kuzirikana urukundo, tugasengesha urukundo. Ijambo riravuze ngo, kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwo kubahwa. Haleluya. Menya ngo uri uwo kubahwa kandi inkoramutima y'Imana. Uko nguko ukunda Yesu arabibona, uko uhirimbana mu murimo we umushakisha arabibona, mu ijambo rye arabibona, uko mwubaha ukirinda ibyaha n'igisa nacyo arabibona. Uri uwo kubahwa, ngo nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma ngutanga, nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga nkatangira ubugingo bwawe. Umwami ashimwe kubwo we utanga ingabo zigapfa ku bwacu, akaturwana intambara tuzi n'ito tutazi, akarinda ubugingo bwacu, akahagarara natwe muri byose. Ashima umwami. Ngo ntutinye, ndi kumwe nawe, nzazana urubyaro rwawe ndukure kuri burasirazuba, nzagukoranya ngo kuri burengerazuba. Ntutinye, mwaramutse y'uyu munsi, ntutinye, Imana muri kumwe. Ntutinye, Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntacyo tuzaba. Ntutinye, ni Imana izana ibyacu iyo byari biri kure ikabiduha, ngo nzazana urubyaro rwawe ndukuri burasirazuba. Imana yaba ari urubyaro n'ibindi byose twifuza, ibiduheshe, ngo nzagukoranya ngo kuri iburengerazuba. Ni ukuri, iyo twari turi izuba riturengeyeho, iyo twari turuhiye ibyo byose, Uwiteka dutabare adukureyo kuri uyu munsi. Rero turasenga kuko Imana yadukunze ikatugira abo kubahwa, kuko Imana iri mu ruhande rwacu. Ibyo byose ni urukundo. Natwe twisengere gukunda Imana, ukunda Imana, ukunde Yesu, katwisengere cyo cyifuzo cy'uyu munsi. Ariko kandi tubanze dushyire Yesu hejuru. Umwami Imana, tugushyize hejuru, uri mwiza, urakwiriye, urashoboye. Haleluya, shimwe. Duhaye kubaho, duhaye guhagarara birakunda, kureba biremeye, Yesu kuvuga birakunze. Nushimwe, ni umugisha ukomeye, ni ubuntu. Icyubahiro kibi cyawe Mwami, icyubahiro kibi cyawe nyir'ibihe, icyubahiro kibi cyawe nyir'ingoma, icyubahiro kibi cyawe Mutware, wowe uriho kandi uzahoraho.
icyubahiro kibi cyawe hafi na kure. Urakoze mwami, tubwiye ijambo ryiza ngo ntidutinye kuko tugufite, ntidutinye, urakomeye, ntidutinye kuko uzanye ibyacu, ibyo twari twarabuze byari byaratakaye, byari biri kure, ubyigije hafi mwami, natwe ukaba udukuye iyo kure, iyo twari twarajugunywe, iyo twari turi mu bibazo, aho hose kudukuye ukadutarura. Shimwa Kristo, shimwa mwami mwiza, shimwa Mana ikomeye, shimwa mubyeyi, shimwa nyir'ubuntu, shimwa nyir'ubuhungiro budashira. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni igihe cyo kuzanirwa ibyacu mwami, ni igihe cyo guhabwa ibyacu mwami. Turagushimiye ko wadutekerejeho uri mu ijuru ryawe ryera. Mana turasenze kugira ngo natwe uko wadukunze ukabona ko turabo kubahwa. Haleluya. Isi we yabona ko turabo gusuzugurwa, isi we yabona ko ibihe byacu ari ibyo kubaho nabi, ariko wowe utureba uri mu ijuru ryawe Mana, ubona tuguwe neza, tumeze neza, ubona ndetse turi abanyembaraga ndetse no kurushaho turi abanesha. Haleluya. Mu izina rya Yesu turagukunda mwami, turagukunda. Haleluya, turagukunda natwe mwami, niwe wabanje kugukunda, ariko Yesu nanjye ndagukunda, Mwuka Wera ndagukunda, Data ndagukunda. Singizwa, himbazwa, amamara, niwubahwe muri byose, izina ryawe nirihimbazwe. Turagushimiye mwami, niwubahwe, twisengeye urukundo, natwe twuzuye urukundo tugukunde mwami nk'uko wadukunze. Haleluya. Ukabona ko turabo kubahwa. Haleluya. Yesu shimwa. Reka natwe tugukunde Mana, ibyo dukora tugukunde, dukora ibyo ushima ushaka, aho turi tugukunde, urukundo natwe tugukunde mwami, n'umutima utaryarya tugukunde mwami. Haleluya, haleluya. Ubw'imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe tubashishwe byose nawe mwami, tugirirwe neza nawe mwami. Ntabwo ari twe zisaha, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ntabwo ari twe Kristo kubwo kugira neza kwawe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ntabwo ari twe mama. Haleluya. Izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze mwami, himbazwa mwami, singizwa mwami, none n'ibihe bidashira. Amen, amen, amen. Umunsi mwiza.